Nzi ko kwihangana bifatanya no kwiyumanganya, nk'uko ibyishimo byuzuye bijyana n'umunezero, kandi ntiwatungurwa ngo ubure gutangara. Niko no kunyurwa byimazeyo bidatana no gushimira. Kwibuka icyo undi yakoze ukamwereka ko wakimenye mu buryo bwiza, igikorwa cy'umutima ukunze, unyuzwe no gufata umwanya ukibutsa ineza wagiriwe. Ngiki cyo bita gushimira. Ndabasuhuje, naza be Haleluya Prodige, icyegeranyo ntibyagufasha. Kera nkiri muto cyane, iyo nyogokuru yadusuraga akatuzanira ibyo kurya, twa tundi abana bato bakunda, za biswi, utubombo, uturindazi se n'ibindi, maze ukashyakira ntumushimire, yarakubwiraga ngo hoshi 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 genda, ubwo si umuco wawukuye, genda ubanze witoze gushimira nk'abandi bana. Ntiyabikoraga ngo tumushimire kuko yabikoranaga umutima ukunze, ahubwo yadutozaga kunyurwa no guha agaciro ibyo undi yakoze. Ntawakora ibyiza kugira ngo ashimwe, ariko gushima ni ngombwa mu buzima. Umubyeyi umwe wari ugeze mu zabukuru yari afite umuryango mugari pe, abana, abuzukuru n'abuzukuruza benshi. Hashize igihe araruhuka, ubwo yitaba Imana. Ku munsi we wa nyuma barimo bamusezera, hari umwana we w'ubuheta wanze guhozwa, arira anaboroga ati: mama agiye, hari byinshi nashakaga kumwereka, hari byinshi nari kumushimira, none ahise agenda aka kanya koko. Ibaze niba uwo mubyeyi yaragiye ageze mu zabukuru, uwo mwana akamugendamo ideni, ni umubyeyi wihuse cyangwa ni uwo mwana watinze gukora igikwiye? Niba ubyuka ukajya aho ushaka hose nta mpanuka, ugacuruza umwaka umwe ibiri utarahomba ngo ufunge nk'abandi, ko wabyaye ugaheka, ko wize ukaminuza, ko nta bushomeri wigeze, inzara n'intambara n'ibyorezo nabyo wabitambutse wemye. Ibuka bimwe byakuraje amajoro udasinzira, uhorana umunaniro udashira, isi yarakwituye hejuru, yarakubanye nto, wumva amajwi abandi batumva kubera ibibazo, cya gihe amagambo yarashize ivuga, maze ufate umwanya wo gushima. Erega gushima si ubushenzi, si iby'abashomeri, si n'umushinga, oya si n'ubushobozi bwinshi. Gushima ni ishingiro ryo gushimangira ko washimishijwe n'ibyo wagiriwe n'abandi. Gushimira guhosha umushiha bigatera ishema nyir'ugushima. Gushimira bihesha umugisha. Uwo ushima mushimire none bigishoboka, ugifite ubushake, utazashengererana n'abashinyaguzi yashizemo umwuka, ugashiduka ibyo wari kumukorera nta shingiro bigifite. Ndabashimiye cyane mwese mukomeje gukurikirana byagufasha, mbashishikariza no kubisangiza inshuti zanyu, twese hamwe byadufasha.